abamotari bari kurira yo kwarika ayo kwarika yego ibise nabu yimifu sibyo ariko abamotari bari kurira yo kwarika uziko baragira bati abamotari nibo batanga amafaranga menshi bayahande y'umusoro basoro yipatante batanga hanyuma bageze ngo nimba ari mu 208 nimba ari 207 yanuza bakora baguri bemerera kuba batwara nyine asilanse yabo irahenda kandi ya taxi vatire na abakora bya taxi bo ntibihenze noneho hari ikibazo gihari kimwe bari kuvuga bati twebwe aya majire twambaye twamaze kumenya neza no gusobanukirwa ko turi kwamamariza kampani yego cyangwa sosiyete zitumanaho uh-huh. ariko iyo abantu bamamaje bahabwa iki urakoze cyane ugasanga hano hari abantu bafata abantu ukubishakiye mu byukuri umumotari ari kwamamaza iyo izo sosiyete zitumanaho cyangwa iyo sosiyete noneho hari ibanga bahishwe batagomba no kumenya niyo babimenya hari ababajejwe umuntu wicaye mu mujyi wa Kigali nimba amafaranga ari kujya mu mujyi wa Kigali umujyi wa Kigali ugatumiza abamotari ngo bambare amajire aya mafaranga ahabwa abandi uvuze neza 1,500 ku ijana ndashaka kumenya aya mafaranga ahabwa abandi ese ko ari amafaranga abamotari baba babahaye bayakoresha iki kuko ese uyu aba bayobozi bo mu mujyi wa Kigali nibo bamotari ese umumotari inyungu ye niyi ntayo uje uko yambaye ijire noneho amakuru hari nuko kugira ngo kampani ije kwamamaza uje umumotari nuko yambaye ijire bagomba guha si inyungu ye kampani noneho aya makampani sosiyete zishaka kwamamaza ku bamotari nimba ari sosiyete zitumanaho nimba ari sosiyete z'ibinyobwa barahatana barajya muri competition ikibazo si uguhatana ugiye atanze menshi niyikora iki niyo motari yambara none se motari nimba yambaye warinjiriza he aha urakoze cyane kandi hirwa yizengurukana kiruhura kicukiro nyabugogo n'ibiki byose ho kabris hey allo kandi ubu namwitaba nkamubaza tu oya mbabarira turi mu mamotari iyo sije twayivuyeho mbabarira icyo kintu nizere ko twakirenze mana nyagasani nimba aba bamotari bari kwambara no majire inyungu bari butahire ni ukwambara jire bakagenda bakaryama noneho ku buri mahuriro y'imihanda buri bantu bariyangaje tu yego jewe njya kubona nkabona abantu bambaye imyenda ya kake cyangwa isaha ikijiji bagaragara ku muhanda ngo mota ngo ibi nibi ugasanga umumotari afite urukweto rumwe ugasanga umumotari ipantaro yabaye ururito ugasanga ishati imeze nk'iy'umuvumvu ongera ngo ishati ikaba nk'iyo none ugasanga n'ubuzima bayemo kandi yambaye sosiyete kuva ku mwaka wa mbere kugera ku mwaka wa gatatu w'amasezerano none iyi sosiyete abamotari babaha bangahe buri mumotari agenewe angahe kwa makuru ufite yuko dufite hano kwari uko batayabaha ko nta n'igiceri cy'icumi babaha noneho kuva na koperative zavaho reka noneho nkubwire abamotari bagiye kumara imyaka 15 bakorera mu mujyi wa Kigali kuva mu mwaka wa 2000
ubwo nakangahera ubwo imyaka 15 bagiye kumara bakora kuva 2009 Mhm. Uri kubyumva? Nibyo. Kugeza uyu munsi wenda ngo 2009 bibumbiye mu makoperative. Ubundi imbere bakoraga biraho. Oya ibintu by'amakoperative nabyo ntumvaga. Boret eh. Noneho aba bamotari bakajya batanga. Kuko twamaze kumenya system amakoperative akoreramo. Yego. Noneho bakajya batanga amafaranga mu matsinda babarizwamo ubwo ni amafaranga y'ibibina cyangwa amafaranga bahereza societe. Kandi amafaranga nekereza akajya muri societe na amafaranga abanyamuryango bari buze kugabana bari buze kugira inyungu byanze bikunze amafaranga bagiye batanga utaba watanzura byibuka ko bari barashyize aba bashinzwe mu muhanda ababaza ngo watanze amafaranga ya societe abamotari amafaranga baratanze cooperative zivuyeho ya mafaranga agendana na ya na ya makoperative yabo ubwo umuntu maze imyaka 15 atanga amafaranga abayobozi bayo makoperative baricaye bagabana ayo mafaranga nk'abagande bagabana isenene urakoze cyane kuko isenene z'ubugande yo zaguye eh abagande baraganira bati tuzitegera hatuzigabanira ntaye mhm cyangwa nimba ari umuntu wenda ukora ikimotari uri kutwumva naduhamagare memu nabandi nabo baduhibitse kubera ntago nibaza ukuntu umumotari ari bwamamaze kampani narangiza ntagira ikintu yinjiza ese banyira amakampani mwebwe tubabaza ikibazo kimwe ibi mwamwumva ari byo bikwiye ese ayo mafaranga uyu yafasha ukayabika ukayarya wumva wishimye ubutekereza ko wa muntu ukaza ngo Jewe nari ibintu numva hari ibintu rebe ukabona mana nyagasani umujyi wa Kigali amafaranga abamotari aba aya mafaranga y'abamotari muyakoresha iki ubategura inama yo guhura muri stade kandi none ngo umotari utambaye jire yayifuze bakamufata amande cyokora mureke mbabwize ukuri nimba buri jewe mureke mbabwire nimba hano umuntu yaragiye kwiga iyo moto kugira ngo imutunge akayigura dore ni nk'ibi ngibi by'akajagari kashize kama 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 bya byuma bakiraga imbere mu mahembe nibiki mubaze mubaze n'umuntu wazanye proje ayikoreye ku mutwe ayizanye ku mutwe ni mu nkangara ayikubitaho ati I have project ndayifite proje ije gufasha abamotari iyi proje iraza kuza gutuma abamotari basobanuka ati cyo nyumvisha neze yo proje kwiteye umubatari umugenzi hari giye bumvikana akaba yamuhenda barabara kubirometero ibirometero ni umumotari azungukira noneho nato twabe bafashije haraya zavaho naya kavaho kuri system mu gihe kitarenza meza ngahe uwazanye yo proje yaramaze kubaka amazu muri uyu mujyi wa Kigali umumotari akiba muri Nyakabande umumotari akirara muri kuri moto musi y'igiti ahubwo nshaka ibyo byuma bijyaho bumvisha ko polisi igomba guhangana n'abamotari atuma umumotari utacanye iki cyuma agomba guha gutanga manda y'ibihumbi 10 harazinjira hari nazinjira hari genda byibuka yigeze kubaho umukwabo uwo gufata abamotari badafite bino byuma nge naricaye ndavuka ariko se mwokabyaramwe mu byukuri koko ibi ni ibiki tubivugaho twiteranya n'abantu ntaribi ibi ibyamubazi nawe ngira ngo umushoramari bari bamaze kubona yuko atangiye kungukira mama umumotari waramureba gati byibura bakoze imyigaragambyo urabyibuka muribuka ko bakoze imyigaragambyo ibyo bintu bikavaho kandi nta myigaragambyo yemewe hano mu Rwanda yego ariko abantu bamaze kuvuga bati ibi bintu ntibikwiye abamotari wacanye icyuma we garuka nyine uretse wumve ugasanga umumotari ari gukwepana na polisi kuri moto ye cyangwa yarobye na essence ye yinywereye ikindi ntaribi gukwepana n'abamana ba polisi ntaribi ikibazo ni ingaruka ziba muri iryo kwepana kuko bakavuga bati dore polisi yo noneho turashize
ari byo jambo ugasanga atuye umugenzi hasi na ubwe ya motara ikasira mukubye iramukubye agiye kwa muganga none se zuzu mu motari wigeze gupfa ari gukwepa police turashimira abantu babikuye ko ibyo bizagaruka ntari nibigaruke wenda bazabiha umundi murongo nta murongo ariko ja wowe urambira ngo reka tubyemere wowe wifatiye umurimo wawe utunoza suku umuntu aratuzana abamotari umuntu wese ushaka gukora proje ayikorera ku bamotari waye wowe wagiye ukiga ku motara nimba ari ku motara ukajyana ukagura moto ukayijyaho wicaye muri office bitunze umuryango n'abana bawe n'umugore wawe umumotara abe baricira isazi mu jisho yego sha kwishyura n'inyubako abamo ntibishoboka ntako bishoboka kubera iki motari arishyura mubazi cyokora man aragura essence kuba byaravuyeho araza kwishyura nyirinzu araza kwishyura nyiri moto none usange we arimo arakorera ibigo bigeze muri bitanu atazi uyu hari n'igihe umuntu agura moto akayihereza nka jihadi mu motari kugira ngo ayimaremo hari amafaranga bumvikana namwe niyo mpamvu muzarebe muzasanga abamotari bamwe na bamwe yego bamwe na bamwe basa nabi ugira ngo aragura iki sabune wowe aricaye kwinjirisha amafaranga agiye kurya chapati wicaye kuri hoteli uri kuvuga ati hari umuntu uri gukora allo none kumurango wa telefone imana imfashe nasanga ari nk'umuntu wakoze ikimotari allo yes waramutse neza waramutse igitondo cyiza Kuri Clementine muhangu zari. Yego Clementine. Ariko ndajya mbanza bazogerera. Ya atinya kinga iyo migana azira ikuye. Clementine igitekerezo cyawe ni ikihe shu? Oya bazu subize. Na subize. Nanjye numvire. Uwe. Ngwe ibi sanari nguyima ngifu. Uramugana ushatse kuvuga iki? Nyine. Iya amazi washyize kumbabura cyangwa kuziko. Kugira usonge ugari, Hari igihu cyane kabira nabi kabira. Ukabara mu ngo nitangiye kubira ugapfudura ukabona ntaracya. Ukaburatse kwishyiraho hari ukurura w'unyanyagiza hagafu hejuru mbabara wabukobwa tanga igitekerezo. Okay, igitekerezo cyanjye. Motari bakwiye kuborohereza pe. Cyane. Baramamaza. Babohereze mu buhe buryo wowe wumva. Ubwiza. Ufate bwaborohera. Nimba bamamariza iyo kampani, urakubona bambaye amajire ya Airtel. Yego. Basi nibagire ikintu babapimira kuri ayo mafaranga babaha. Okay. Bakuyajya bonyine. Urakoze cyane. Sanda bakurikiye ndi muhanga. Aya dusuriza abantu b'imuhanga. Babate. Ye rero reka nguhe igitekerezo kuri ibi bintu. Sibyo Jiha? Kandi igitekerezo cyanjye ucyumva uko niko njye mbitekereza. Buretse gato bro. Okay, reka tubanze twumva abaturage. Buretse gato nkubaze. Nashaka kukwibariza. Mbaza ndagusubiza. Uwo muntu ntari ho? Na ndabonaje. SWFM malo. Hello. Mano yirwa. Yes, waramutse neza igitondo cyiza. Waramutse ntihaje nayo. Mwaramutseho. Ariko jiha. Karam. Uno muntu za kuri radio. Ngo? Uno muntu za kuri radio. Ntago numva. Uzi? Umuntu za kuri radio bakamamariza MTN cyangwa abantu bahanze kumva baririmba indirimbo zabo ngo uriya muhungu niba bamwita. Yego. Dera uriya ufite ijwi ryiza ukunda kuri kubamamariza. Yego. Uriya waririmbye niba ngo ndamwibagiwe nabo. Bamwita Shan Blizzy. Yego. Uzi amafaranga bababarira? Aha. Kuri ngo bamuha miliyoni 10 n'eshanu ntabwo tubihamya neza kuzi amafaranga bababarira.
noneho bari mu motari maze imyaka 10 yambara ijira yitambuka yese umunyamahanga iyo company yari cyane natwe aradukangura company biri mu mugongo eh atwara umuzungu company biri mu mugongo umunyarwanda yita kuri iyo company yita kuri iyo company kibari bona kibari bagi ukibone baragimpondo cyangwa umutuku ubone company ko ari company nyarwanda yego ifite service runaka itanga no nibaze mu motari abamotari bayambaye muri umujyi wa Kigali yego amapima nina tungwa no dufi duto aha kuki uwo muntu yaje kuri radio akavuga utujambo tungahe agahabwa amafaranga motari wa munzi ya champete ya 12 ngahe uri kugendanira jire atashobora guhabwa n'amafaranga 100,000 ku kwezi cyangwa ku mwaka kuko yabari n'amate cyane wavuze n'ibihumbi 10 ra urabiki MTN ikumbi ibihumbi byose biri kwa babakana Rwanda Revenue kwizyamira bambaye amajiri yawe se batambaye amajiri bakazashaka amajiri bazashaka amajiri atagira ikintu kimwe yamamaza mu gihugu akaba ariyo abamotari bambara noneho washaka ko bamamaza ukajya wishyura abamotari ubundi kuki bavuga ngo bishyure za company ko zibajya ahubwo se bavuze ko bayaterura bakajyana mu mujyi wa Kigali na kontara na company akayamamariza neza kandi buri buri mwese nakinyira kontara wenyine hari abantu bajyana ari barindwi bagiye gusinya kontara ntabwo none se wose waje wenyine hari family yaguherekeje uje gusinya ku isibo nekada none se kuki bamutari bagomba kuba abantari ne ni ntabwenge bagira cyane yegura kuki bujya abayobozi babaje bakafa akuzi urya abantu bamenye ya company kera ko umutara yambaye ni benshi I'm not sure what I'm saying. Courage. Nimba bana kuyobora buri abisaba kujya kubyiga cyangwa bisaba mu mutwe imwe no kukunda igihugu n'abaturage. Bisaba gukunda igihugu. Gukunda igihugu n'abaturage kuko ngira ngo byaba byambire kujya kwiga niba ngo ari leadership ubwo buyobozi. Kubyiga muri politiki y'ije bigiye bigiye muri politiki byapfuye. Byapfuye. Byapfuye yagiye kuvuga nk'amanyapolitiki ngo urabona ngurumva ngurareba bakoresha inama sha na amazi ntayo n'amazi babahaga bameze n'abafundi n'abayesi bari aho mu kibuga bararamye gusa n'amazi babahaye yo kunywa we babiri kubabwira nk'ababwira imitabo cyane rwose yani ibiki nibyo ubwo ari kubashyiza amafaranga binjiza imisoro batanga n'ibyo none wumve ko mu bantu batwara ibinyabiziga ni nabo binjiza amafaranga menshi kuki batabubaha I don't know. Rekarega n'abantu batazuye umuga bikaraga mu ntebe bafite intebe kwabazi kuyikaragamo ariko shabyihorera bikaragamo akajya donda kabike ku ntebe gutya gace kabisa kinka ku mwana we kwishyura hano yiga bari hamagana rindi wajumva bari rako muri primeri ahantu kuri ateperi yabuze igihumbi cyo kumwishyurira uri kumva wari bujya karaga konati gusa avuga ati mufite inani nyamirambo ako bantu badufatira imyanzuro nabo sha bajya badufatirana kuko badukubitira mu igunira badukubitira mu kadi ibintu byose babyongeza ntibongeza amafaranga abantu bahebwa we yego ra ubundi amatike yose yarazamutse ubundi ndakwigira mu esansi yarazamutse abingahe
byari ku ako sanga na sinya hindi kumukere ku isoko oya aho nurundi rwe ku 2500 dauta ubone ya ni baba basore babizanya nabo bagahita bashwana bagahindura amazi divaye none se barashwanye ya tuzazibazanira karam turi kuba motari nemeranse mugatenga ndabakunda ariko abamotari baramamaza ese babyese ngitunda bakambara amajire ariko se bayambura bagaca heko babakubita ibiboko bari abahungu birwa bageza n'inkoni z'umukara bapa inifomo bameze n'imbobo uziko hari uko natambuka motari yajya kurinda wa muhungu agahita hariho n'umugezi agahita afata kiriya kintu cy'umukara kinini umuntu aba kiriya kinyuma uziko ashobora no gukoresha gisiza bari kwirukanka ku motari ego cyane agahita afata gutya uziko umumotari bamwereka ukagira ngo motari ho siye cyangwa siye umuntu yamuhaye ngo akore ako ingingo tuzayiganira hejo birambuye urakoze cyane Emerance wacu urakoze cyane mugatenga mukomeze mugubwe neza ariko mbaze iyo babahamagaye ngo bagiye ngo mu nama y'abamotari ubugira ngo hari ikindi kintu kizima bagiye kubabwira none banafuye umva ikintu babahamagare wese akazi kagahagara mu gihe cy'igare tukabora abamoto amamoto ngo twashaka kubabwira ngo amatara noneho muyazimye kandi jihare kagubwizwe ahantu ushobora kuvuga ngo wanditse itangazo ukabahereza na message cyangwa ukabaha message cyangwa ukaba wajya kuri radio imwe ikabivuga ugatuma abagenzi batagenda mu mujyi wa Kigali ngo ugiye gutanga briefing ngo itara none ku masaha yo kujya mu kazi saa tatu tukabwira ngo mwese saa yine mube muri stade Nyamirambo ngo noneho mugatuma ubuzima bw'abaturage buhagarara n'akazi nubwo abamotari mutaburetse mukarangiza ngo ikintu twari tubatumirijeho ngo ni ukuzimya amatara ngo turagira ngo tubabwire ko ayo matara mwari mwagendaga mucanye ku manywa mugomba kujya muyazi ubu noneho muzajya muyazina mukayacana saa 12 nk'ibindi binyabiziga byose ati bamotari beza murakoze murakoze mukomeze mugira ari komanda yanjye ni hatari cyane ku murongo wa telefoni hari umuntu isima FM alo ando yes waramutse neza igitondo cyiza ando turi kukumva cyane okay boss nyawe yego kabo amakuru ni meza yinjiye mu gikari mwubwiye bya biriya by'uko moto zizora ariko embuye atishe umurongo nabona ngo umuntu ndi kubura yego igitekerezo cyawe vuba ubundi moto isora 18,000 buri gihe ugendera abari ari amezi atatu tushyashya ubwo yimaze umwaka isota noneho usanga itanga neno n'umusoro ku nyungu yego nuko nkuko zisigaye zisora aho bavanaho nyine ari abatangaga nyine mu makoperative yabo ariko n'ubundi n'amakoperative zigikora n'ubundi barasuraga kuko njye nigeze gutunga moto nyine ifite uyitwara ariko nzi ko ari byo nabazwaga ariko uko umva ko iby'amakoperative babibazaga uwo mumotari none se biriya byo kwishyurira kwemererwa gutwara nanga ipatante se Ana yego turi kukumva kandi bya nakubwiye ko gutwara ubu byemerewe yego ariko nyine iramiso nyine imisoro ugomba gutanga na ¥10,000 buri mezi atatu ubwo nyine bayabara mu bihembwe nubwo ukazatanga nyine ubwo umwaka nurange kuko ngiyeho nabwo mba biterase atatu bari kumusaba iranya nyine ntaramenya ipatate batangaza ko bambwiye ko umwaka nushira ngo muzayagira ute w'amotari n'umusoro ku nyungu none si rajire motari wawe yambaraga wabonaga aho ikiwe nka nyiri moto nta kintu ubona kuko ni ukuvuga ati ahubwo niba santa nayo ifite uraza guhanwa icyo wenda ngo inyungu baba bafite ngo ni uko bari bahera ubuntu ngo batagomba kuba bayigura kumva ko kandi biteye ko ari ubuntu ntujye kuyifata nabwo baraguhana
Ubwo mwibagiye ko na kasike zibaziho n'ibirango by'iyo kampani bari kwamamariza. Ubwo mwagiye muvuga kuri ishyira gusa. Eh, yego koko na nuza na kasike zibaziho ibyo birango. Bisa nimba ari ubururu biba ari ubururu nimba ari umukara nimba ari cyane. Ubwo ubu umuhondo ngiye mu. Eh. Nuko abamotari bagakwiye kujya bagira ubuvugizi bakorego pe. Urakoze cyane Kabo. Namwe murakoze. Je wabyumvise ko ari ibintu twe twirengagije. Burana kasi kigomba kubisa niyo duraga. Chokora. Eh? Eh. Chokora man. Mujye mureka mbabwiza ukuri. Njewe tujye wowe ufasha umumotari akwamamarije ibintu. Ariko ndashaka kumenya agreement yabo hagati y'umujyi wa Kigali n'izi societe. Cyarakagize nk'umuntu wabayerega umumotari niwe wabitubwira neza. Buretse gato agreement zabo cyangwa contract n'umujyi wa Kigali cyangwa n'izo societe. Ivuga iki? Ubu wasanga hari amafaranga abagenewe umumotari. Hey, buri mumotari bafata umubare w'abamotari bari mu gihugu wenda tuvuge nimba ari mu mujyi wa Kigali. Noneho buri mumotari bakamubarira amafaranga. Izo kampani zije guhatana wenda shobora kuvuga ngo umumotari umwe ndamubarira amafaranga 500 ku mumotari kuri jire noneho kasike nayo bakagira ayo bayibarira sibyo ubwo wenda reka tubare ni 300 kandi umumotari wayambaye jire imbere n'inyuma hambayeho ya kampani ihose bivuze iki barahita bafata ya mafaranga uwo mumotari bari bumuhe ku buri mumotari bamukubire n'umwaka babona amafaranga bagomba kumuha cyangwa n'imyaka ingahe runaka bagiranye amasezerano nibarangiza bakube n'aba motari bose muri rusange kandi umumotari nagabizi w'icyo bamubwira baramubwira ngo jire uyu munsi mugomba kwambara zahindutse murambara iyi kampani nuko bikorwa kandi iyo kampani izanya amafaranga kubera aba motari nta n'igiceri cy'icumi bakuyeho noneho nirangira ijya kuri ya kasike umumotari araryishyurira wabyumvise nese mu byukuri kanonze wabona tutaretse gukabya umumotari we yungukira he wabona nk'uyu ari nk'umumotari SBFM alo alo yes waramutse alo yes turakumva cyane waramutse neza Emmanuel waramutse igitondo cyiza gabanya inyakira amajwi yawe kugira ngo twumvikane neza cyane ayifunge rwose ubu yego aza rero Evariste yego Evariste no mu motari urakoze cyane nagiye kinene nayo nakimaramo yego ariko ibintu murimo kuvuga ni ukuri ijana ku ijana chaka kumenya usabwa amafaranga ngahe kugeza umwaka urangiye amafaranga oram tituma niko kuri yego amafaranga umuntu atanga buri mezi 3,18 yego ari tike naga ricyo kibazo aya ni imisoro ayo ni imisoro yanyayo byumvika ibibazo mu bamotari byanyabyo birahantu kabiri kuba bamamariza kampani cyangwa sosiyete runaka nta kintu babonaho yego icyo ni kimwe ikindi abantu bazonze abamotari urabona moto nta gare parikingi ha moto habaho yego uragenda ugaparika umuntu ahantu agiye hari umugabo uba wambaye ijiri hariya nta kintu muvugana yandika purake ubundi akayashyizeho amafaranga sinzi nimba ujya ubabona mu mujyi barimo benshi hari ahantu bagiye bari ushyira umugenzi uparika umugenzi ho gatoya ahita akwandikira amafaranga kandi nta kintu mwavugana nka bariya abantu nkibaza o nta hantu moto igira iparika ari abantu bashaka iki muri moto ubundi guparika umuntu ahantu ukamukuraho akakwishyura ukikomereza biba bibangamiye iki ese baba bagira ngo umukureho ugenda wa muntu
ni ntambara ariko matari twarashishe ari amafaranga ngo nibumbi 270 nge ndashaka kubaza aya majire mwambara yego nta kintu na kimwe baba abe ni kibuganda kandi mamuri kwa mwana none uragenda no mu muhanda na police yagufata kakubazije ni bande babahere babategeka kwambara ayo majire na police irayibaza mbega abayabaha kuko police biri kureba nimba ishyirwa mu bikorwa bari babare kubahiriza ishyirwa mu bikorwa rya ayo majire aye kuko nibyo baje no mugi wa Kigali nk'ibiri kuvugwa cyangwa zitangirwa ku mirenge hari imirenge zigiye zitangirwa umuntu ajya kuyifatiraho ariko handitseho mugi wa Kigali kwijire na nayo yego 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 ni byanditseho cyane amafaranga ahabwa umugi wa Kigali umugi wa Kigali akageza amajire mu mirenge ari amafaranga se numva ngibumbe 200 nayo iki ninde anandarenga ava he hajya he ubwo nayo mutanga mutanga no kuvuga ngo umusoro mutanga 2018 mu bihembwe bitatu umuntu atanga igitwa autorisation nangahe ni yayo ngayo 18 yego no na asiranse muri make mwe murifuza ko hakorwa iki asiranse nangahe niba haje kampani runaka bambara amajiri yayo nibyo ni byiza kwamamaza ariko abo barimo kuyamamariza bagira ikintu babona rwose ikindi bari abantu b'amajiri bandikira abamotari ari abantu bakwiye kudufasha bikigwaho bakabadukiza rwose kuko barabangamye cyane babangamira umumotari kandi nta kintu ababangamiyeho we asiranse yo nangahe mba kuna isa y'imyuzo itagendera ari imyuzo itagendera umva kadutahe njye kwitegera akamoto ngo njye gukora iki njye kwitegera akamoto ngayo ngukoreka tubashimire we mwese twabanye kuva ku isaha y'isaha moya zuzuye kugeza ku isaha y'isaha 3 n'igice ubaka kanya ubu tuvugana ikiganiro cyari Isibo Morning Live nari Eminyawe ndetse Energy Hadi mugiye gukurikirana Isibo Sport amwe na bagenzi bacu bagiye kudusimbura aka kanya harimo Faustino Leonidas ndetse na bagenzi babo ubwo rero mukomeze kunogerwa na gahunda za Isibo FM Imana ikomeze kubitaho cyane.